Ngo ibyo ubona nk'ibibazo, Imana ntibibona nk'ibibazo, kuko igambiriye kuza kwitamurura. Babwire bakomeze bagende nubwo hari amadeni, babwire bakomeze bagende nubwo hari uburwayi, ariko babwire bakomeze bagende nubwo inzara ihari, ariko babwire bakomeze bagende nubwo bari mu bukode, babwire bakomeze bagende. Reka mbabwire, ibintu biduhiga ntabwo byatubuze, ahubwo hagati yacu nabyo hari inkingi y'igicu. Kuri twebwe ni umuco, kuri byo ni umwijima. Mwayikomeye amashyi niba mwayagendanye. Impamvu gihumeka si uko ibikwica byabuze, ariko hagati yawe nabyo habonetse inkingi y'igicu. Kuri wowe ni umucyo, kuri byo ni umwijima. Ngo mu rukerera, mu gicuku cya nyuma, ngo Uwiteka yitamururira Abisiraheli. N'iryo jambo twasomye, ngo yitegereje ingabo z'Abanyegiputa, bahita bacikamo igikuba, baravuga ngo: "Mureke duhunge Abisiraheli, kuko Uwiteka barengera akarwanya Abanyegiputa." Ngo ako kanya Imana ibabyumvishe nk'ejo, ihita ica inziga ku magare. Ngo Umwisiraheli wa nyuma avuye mu Nyanja Itukura, Umunyegiputa wa nyuma yari agezemo. Ndasaba umuyobozi wa gahunda ngo aze dufatanye gusenga. Hanyuma ngo Uwiteka akunkumurira amagare n'amafarashi by'Abanyegiputa mu nyanja. Ariko ngo Miriyamu ngo arebye ibyo Imana ikoreye aho hantu, ngo ahita azamura indirimbo Abisiraheli batigeze barepeta, aravuga ngo: "Ifarashi n'uwo ihetse, Uwiteka biroshe he mu nyanja." Aravuga ngo: "Umwuka wo mu mazuru w'Imana yacu ngo watumye muri nyina w'inyanja havura, ngo amazi arirunda amera nk'ikirundo." Haguruka ku maguru yawe, tubwire Imana ica inziga za Farawo, ica amagare ya Farawo, ica feri za Farawo. Sinzi inshuro, sinzi igihe akuma amaze agukoresha uburetwa, ariko haguruka ku maguru yawe dusenga Imana. Karibu no gusenga. Nyir'umupfu niwe ujya ahanuka. Mana y'ubutwari. Ubabaye niwe Mana ubanda urugi. ishobora byose, Mana ivuga. Sengera Farawo utumye utagera i Kanani. Bigakomera. Farawo utumye udakora ubukwe. Farawo utumye utabyara. Farawo utumye udatera imbere. Farawo utumye ubucuruzi bwawe buhomba. Farawo utumye uguhojeje ku gisasiro. Izina ryawe. Farawo ugutindije mu busore. Izina ryawe. Farawo ugutindije mu bukumi. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Farawo utuma abana bawe batsindwa, bakabinywa ibiyobyabwenge. Urabasobanukiwe. Turi muri iri teraniro. Izina rya Yesu. Imana imukunkumurira mu nyanja. Imana imenagure inziga z'amagare ye. Imana ice amaferi y'amagare ya Farawo. Shando la kosa la berevo trazando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reka imbabazi zawe zimanukire muri aya materaniro, reka ubutware bwawe bumanukire. Itamururire ababyeyi, itamururire abagabo. Etitabo enema shelebone stafo benigide hedi wini siri fode kide mambo henode stide bone kide menimo. Turagushimiye. Izina ryawe rishimwe, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ko ubwoko bwawe wabatuye ububata bw'abadayimoni. Imana ishimwe. Tugushimiye ko ubwoko bwawe ubagiriye neza. Aya mashina yawe, izi Turayagukomeye. mpundu ni izawe. Izina ryawe rishimwe, izina ryawe rihimbazwe. Urakoze Yesu. Shimwe n'icyubahiro bikomeze bibi byawe mu izina rya Yesu, amen.